Ya nongeye kubasuhuza rero nk'abantu murimo mudukurikira muri aka kanya muri aka kanya k'umugoroba tu muri aya masaha ameze neza tu turi kumwe n'ikiremba. Ntabwo aka kanya ni jye nyine ndi kumwe n'uwa mutaramu wanyu nyine mujya mubona mu makomedi atandukanye hariya muri Machati TV. Muri Machati TV hariya rwose niba utarakora kuri ka subscribe yari ukugende winobe yo hanyuma urebe uyu mutipe arabikora cyane. Watinze arabikora cyane tu. Nyine nge narimo mbasuhuza tunima ariko komedi nyine nk'ukuntu mugabwe mubizi haba ku TikTok cyangwa se ku YouTube ayo wana ndaki turimo turaca impaka jyayo nawe wirebe mwebwe mujyayo murebe ibintu murasanga hari umutekano tu. Uyu munsi rero nyine natembere nagiye gufata akantu k'agafuri avuga atari kuwajya gusuhuza uriya mutaramu wanjye ko twajyaga ducira ingaho ibintu bikaryohara cyane murabona ko ntangiye no kuba kayobe. Gusa nyine nk'uko mubona ubwanwa bwaramuruse kandi afite imyaka 17 yonyine. Iki ni icyana cyane, ni icyana ndanakibyaye tu. Umupapa byaye wa mwana. Uvuze ngo? Hari njye nawe ubyaye undi ninde. Ntacyo reka tubareke nyine ukara agaciho tu.